Nuko
kuko umukuru wanjye yakubwiye uhagarariye umuryango twagutumiye mu gitaramo cyo gushimira Imana tuzatugutumira mu gitaramo turi butangire ibitekerezo kandi twari tubaziho ibitekerezo byiza byubaka imiryango byubaka n'igihugu noneho uraje ati iterambere ryanyu ntabwo ari cyo kishishikaje cyerekana irebere iterambere ry'urugo rwanjye n'umuryango wacu kuko pe nta n'igitekerezo watuzaniye kandi twaragutumiye igitekerezo ni na byinshi n'icyo cyazanye ni iterambere kugira ngo abana bacu bubake base natwe ni iterambere ryiza cyane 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 ko mwarimu ufitemo n'ingingo ivuga ngo murebe abakuze murebe abagejeje imyaka murebe n'abato bakigirwa inama rero kandi amajyambere ashingira ku bintu byinshi iyo twigisha ni amajyambere n'ikiganiro nk'iki n'ikiganiro nk'iki tuganira tutabeshyanye abana twaje duhetse bumviraho ntabwo bamera nka wa wundi ujya kwibahetse uwacu hari icyo bihungura ejo ejo bundi reka turarenga bahinguka ni nabo tuzasigira sibyo ariko se ndeye turamenye yuko ari ibyaha ntibyazamvugo z'iki gihe umuntu arakubwira ngo muririye mu mibare ubwo ntushaka guturira mu mibare ariko ntugire ibyaha byakuzamuye nabisabye ibyacu wabiciye iruhande iyo navuga uti nibura ndabishima ibyo muri nasabye kandi nyangwaru maze gusoma Matayo 7 reka ntayo ntigeze nsoma nasomye ahandi kuko nasabye narasabye ahubwo ngira ngo niba waje usomye narasabye uranyemerera kagira ngo hari inama ashaka kukugira kandi karame honore murabo amahoro amahoro kandi ndamukije numva nanyuzwe kandi arasigaye ndahibukana ariko mukanya kimenye yasomye ku zoga mutuye uburyo ijambo nanjye aho kuri ati ndaribitse nanjye ni kubera kubwiye ngira ngo neza uze kurivuga nuko mu gihe nk'iki ngiki cy'iminsi mukuru mu mpera z'umwaka turi mu gitaramo nk'icyo yadusanze kandi nk'uko wabivuze waje bavunyishije kandi baranatumiwe mu gitaramo nagira ngo rero gushimire ko bamenye inzoga dukunda mu gihe nk'icyo murakoze cyane inzoga rero nk'iriya badutuye bavugiyeho n'ijambo ngira ngo ariko uranabisanga n'ubundi rugo ko rusanzwemo bamenye icyo dukunda nabo ibindi byo turacyagutegereje kuko n'ubundi dusanzwe dutangira kubaka tugafatanya indangagaciro zituranga n'izo z'iwanyu ubu rero uriya muhango nubwo twawusubitse numara kutubwira ku mpamvu watuzaniye ku mpamvu z'umuco nta nubwo turi ubusukure turaba tubunogeje nyuma dukomeze ibyo bifuza kutubwira ariko rwagasaro ntarebe ukayiranga ndahira uriya n'inshuti yacu reka tumufashe ndahira ndamuzagira ubwira kandi akaba umwizerwa uriya abasaza bagira amazinda cyane yanze ko ari bugira amazinda akagenda atavuze ubutumwa yatumwe ndabanyarwanda baravuga ngo
ushaka ibitwenge by'umusaza bamwirukana ikijyaruguru ndaye reka mugire inama igitekerezo cya Rwanyonga na Rwabagiri baracyumvise hari umuntu witwaga Kigiga amazi baramuhamagara ngo asogongere inzoga noneho rero arasoma igihe cyaje kitaragera reka mufashe muri ubu buryo kandi nabisabye abavandimwe turi kumwe babinyemereye zana indi ntambara tugusabire umuryango wa Kimenyi niwemera ko tubanza icyifuzo cyawe tukagishyira imbere ibindi tukaza kubikora nyuma ubwo urabura umunyamugisha abyumvise urumva hari uko ntagize ntagize ubwo ntagize pe ariko mu muryango wanjye nta kimwe nk'amazi ariko ubwire bariya basumba basigare banagusengera nakubwiye ko iyi nzoga wampaye ntayihiriraho umuryango amagambo nk'ayo yo guhindura gahunda turizeje iyi igicagati turizeje ndahe genda wicare wizere utegereze wizeye urakoze natubu iyo na Rwagasana n'abasaza bandi twicaranye tugiye kuganira n'uyu muryango twumve ko icyifuzo cyawe twakibanza nyuma ya gahunda tukaza kuyisubukura nyuma urakoze ijambo nitwe twarivuze ariko ngira ngo ubona rebuka yiranga yagusobanuriye mu buryo bwumvikana impamvu yaryo noneho rero tumaze kuganira n'umuryango rero umuryango urambuye kubera imibanire yacu myiza n'ubuvandimwe dufitanye n'amatsiko dufite yo kumva ishingiro ry'urukundo rukuzanye uyu munsi noneho barambwiye ngo reka twemere tukwigurane hanyuma uvuge amagambo yawe hanyuma igihe ari burangirire dukomeze ya gahunda yacu none rero muhanga yaravuze ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe ahubwo igihe ni igihe ngaho rero saba umugeni ariko intango wazanye zirahagije muntize amashyi intango wazanye zirahagije turazishimye tubwire amagambo meza ubu tuyumve kuko niwo mwanya wayo urakoze cyane n'amagambo ni ukuyasubiramo nta nubwo niburenzeho nta bungabanya natiriye maze kuzana inzoga tuyisogongeye ndavuga nti amagenzi yacu ni urukundo intango twatangiye tubasaba irembo mukaryemera kuriduha mukarifata twanze kuba basendatasi uyu munsi twaje tubasaba umugeni ari we w'icyeza kamera tumusabira umwana wacu umugisha bene ndetse nongeraho ni kubera icyizere mufitiye sindi bibe nk'abasaba akazi bate akizeye urakoze cyane nanone reka isaba umuryango wa Kimenyi gushimire kubw'amagambo meza y'urukundo tuyigize ni amagambo meza pe kandi turayashimye ry'umuntu uza kubwira ko agukunda ntabwo asa ikindi ndagira ngo bari impungenge ko mu bana dufite n'ubu ngubu uvuze arimo ntabwo twihatana abana ntabwo ibyo tubigira cyakora nageze impungenge ebyiri
impungenge ya mbere abageni mwashatse kera n'abavuba ugiye iwanyu agenda agiye wababujije no kuza kuramukanya winjiye hariya ndeba batera inkokora uti mugende tugende iyo ugiye kuramukanya I'm going to go to the house. Akagira uburanga ese hari umuranga uhari unawe umutwerekera si nyirasenge uwuhe se uwo wabujije kuramukanya muzeru wawe karame mfite nte urarote ndaho ndi yawe abantu n'inka bameze neza banzura kabaze ndabutse bano bakobwa babaye ibyicaro hano memuretse gusubirayo kwa ndahiro ndahiro nagize impungenge ubafashe mubwateze kandi barabatanze kandi wababwiye ngo basubire iwabo muramukane wababwiye ngo basubire iwabo muramukane ntubabwire ngo nimugaruke ntabwo ari mubwate wababwiye gusubira iwabo ntubabwiye kuza kuramukane nakwereka ko bafashwe neza cyakora tugushimiye inkuru nziza rwose reka baguhe amashyi bagushimire ijambo ry'imana riravuga ngo ugize neza ajye abishimirwa iyi nkuru nziza turayishima urakoze cyane buriya nari nagize impungenge ko icya mbere uyu muryango wa Kimenyi kimwe n'indi miryango y'abanyarwanda myinshi ni umuryango w'imakazi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye abakobwa n'abahungu tubaha uburenganzira bungana n'amahirwe angana iyo rero abakobwa basubije inyuma ntibaramukanye icyo cyabanje kuntera impungenge rero niba uzimaze koko niba ari uko twabisabye agasano uyu nguyu na abantu urabona ikayiranga ibijyanye n'iyubahiriza ry'amabwiriza n'amategeko babikomeyeho cyane kandi turi mu gihugu tunejira ku mategeko rwose tunejira hariya nabonye ukuntu mwicaye ndavugana rero ngomba nanjye kwishyira ku buryo n'umuryango wanjye ntaza gutandukanya ibyo wapanze nanjye ko nabishakaga hari igihugu twabayemo hakurya hariya ndavuga ngo garuka wihabwa na nyirurugo cyangwa imbyino nyirurugo ateye iyo wikiriza kutariko twahisemo baza kuramukanya ariko reba reka guhe n'undi wabyumvise reba kuri uyu murongo mubyeyi inshuti karame mukuru wanjye rero
muri kuri mukanya warubajije ibijyanye no muranga bo ngwe basengeta z'ubuzima bwa mwaje gusaba umugeni kumugaragara ugasaba neza ndagira mubwire ko umugeni mwasabye umwemerewe hanyuma rero nyuma yo kwemerera umugeni niba uri butwemerere turaza kuba dusubukuye ya gahunda cyangwa niba ari cyo ushaka kubivugaho ndabona uhagurutse gukomeza urakoze cyane kwari kubashimira mu gushima ijambo nk'iryo ntabwo ntavuga ntibakoze gusa ntabwo bibatse nibyo rwose reka nkore ubwatsi bakoze gushima kandi rero aranyuzwe kandi arashima burya gushima ni ikimenyetso cyo kunyurwa ariko mbe uyu mwana igihe yasiredereye aha ngaha umuhereze waretse tukamuha icyicaro n'akaruhuka ushaka kwaza hariya bizaza cyangwa ukamushakira umusimbu bizakuza ubu rero nshuti yawe ndagushimiye wumvise kuvuga uti rero hano nakabaye mvuga reka maze numve niba turukiye kwangerezeho nishimye wakoze cyane sebita ndantambukiriza ahaturutse rya jambo ryiza agiye ntambo ubu rero nshuti yanjye kuko twabanye iyi miryango yacu ko twakuze tubizi niyo n'umuco nyarwanda uko ubiteganya ari twe rimwe ntitwigeze tubyara kuri oya si byo nibyo rwose rero ku bw'ibyo aka kanya ndagusaba kugira ngo twirinde iryo zina rya muri dukora ibikwiye mudukoshe urakoze cyane urakoze ndahiro rero kubera ko nzi ko ukunda inka cyane abona rwose uhagaze ndahiro yo ukunda inka cyane uzakingeze ushobora kumugosha ahagaze ukabona yikwise hasi ubwo keretse niba iyo zingana n'uko basabye niko nayo ntabwo gushwosha uhagaze bikaguhungabanya kubera ko ukunda inka cyane udakunze inka hari ikindi wakunda inka none se ntukunda twose burya rero inka izo utunganye n'inshuti n'abavandimwe ni nazo zibimwe yego ni nacyo gituma zitava mu rugo niba ugikunda inka rero ukaba ukunze n'umugeni hari umugabo kandi iyo ufite inka ubona umugeni hari umugabo yari umugabo uturanye n'abandi ariko bakaba bamuzi nyine imiterere ye baza kumva uko yari ateye noneho bukeye inka zirimo zitaha yari gucyura agwa mu mwobo naguye mu mwobo aratabaza hari abantu bacaga hirya iruhande rw'uwo mwobo baramwumva atabaza noneho rero baramwegera aterega naguye mu mwobo ati nimunkuremo noneho umugabo umwe aramwegera aramubwira ati mu kuboko umugabo yari umunyabuntu buke cyane noneho yumvise bamubwira ngo natange ukuboko ati nta kuboko kwanjye nguhaye kandi
agomba kuva mu mwobo amere bamusabiye cooperative ahubwo narimo nibaza ashaka kukubaza kwa Kimenyi ko atari buharagagara ubu nakwerekaga nti urugendo ndacyarufite ruzi wawe urimo uraca amarenga buhoro nibyo ariko muri aba basore bose muje kimbere turere mukora turamushimye reka mukwegereze munamuramutse Thank you.
Thank you.
Yeah,
harundi mwe hariko rero ben yateguriye pamedo najya musabe iyo mpano y'umwe hariko mwigere hino maze ufite izo ndabyo abanza atambuka zishyikirize ben mwabonye ko yigeze kumuha indabyo ariko izi ziravuga ngo nagukunze burya ngukunze n'ubu kandi nzahora ngukunda mutekereze umuntu utegura indabyo izi inshuro zose n'urwo akunda Pamela reka nsabe ugera zimushyikirize izo ndabyo zose ni zawe Pamela urakoze cyane reka nsabe urushyikirije umujyanama maze usabe umushimire nawe umugwe mujyana umuhobere nawe uramuhobera afite indabyo cyane rwose umukomeze urakoze cyane utyo pe ok urakoze cyane reka niyo mpano ipfunyitse niyo wateguye bayiguhe uyimushyikirize aha urakoze cyane impano ni ikintu gikomeye rwose Pamela nawe yifuje ko hamwe n'izindi mpano nyinshi yagiye amuha uyu munsi agira indi amugenera ayimushyikiriza amashyi menshi urakoze cyane rwose urakoze nagira ngo dushimire aba bana ikinyabupfura kuzirikana bagaragaje ni umuco w'abana koko bigaragara ko batakuze badashima
Oh,
Go, go, go.